kutsiwa kuza maze ubiye muze kutsiwa kuza ni kwa kundi ya mana yari ndimo ibirabyutse tinimukore ku mwana muramukore iki kigo baragisambura ubwo ni yariza bamujanye mu shamba hagati muri paraki ngo bagiye kurongora umwana myaka 12 inshuti z'umusaraba ubu bamushingiye nde ngo bamushingiye riete na majoro ariko inshuti y'umusaraba iyi mana yakuvuza ikintu irakirinda mpaka ugeze igihe cyo gupfa barangije imana ivugira muri orete na majoro iramubwira uwo mwana ukamukubura iki kigo cyose baragisambura mu musubizo wo mu mukuye bahise bamfata banshyira hanze barambwira ati genda upfu rwo wagapfaga wa mwana urimo abazimu ko ibi sitani bize kuvugira muri tukujana biratwica biratwasambura kino kigo uru wayuvuye he urumva ni kwa kundi muba mufite abantu bakaza mu gihugu bazi ngo namuzi ngo nabanyagihugu kumba ari inyeshyamba zihishe mu bantu hari mu minsi yasize hari ibintu imana yagiye inyereka ku magurupe irambwiye ati hari abaparitisiye bamwe bari mu magurupe akaza kuri gurupe nk'umukozi w'imana kumba ari kuza gushaka abantu bagwanya igihugu noneho ubuhanuzi bwinshi buhanura ibinyoma kakaza n'imana ngo yambwiye ngo president waza kumva ngo bagashimutse ntikazaho kashimutiwe ni umuntu uri ku rubuga yaje ari gutata nk'umukozi w'igihugu kandi akoze ibimushinzwe katangiye kuvuga ibipfuye wajya kumva ngo runaka ngo yapfuye ugashaka urwamwishe rwamubuze kumbe yazize umunwa ngo yarabeshye kuko iyo uvuze iby'imana iragushyigikira ariko iyo uvuze iby'imana itagutumye nshuti yanjye baragushinga ku giti kandi upfe nabi wari uzi ngo uri gukorera imana bamaze kunshimuta rero barandekuye nagiye muri paraki abasirikare bakoze muri Congo nabaye muri paraki yitwa Murara Kongo maza n'amaguru icyo gihe nahuye n'intare nahuye n'ibigushu mura n'inzovu ariko ntigeze kujya n'inzovu n'imwe ntigeze kumuraho n'igisimba kimwe nkagenda nagera mu shamba nkicarira nkirira twa tunyanya dutoya duhiye nkarya imbuhu nagenda amaguru garasa namazemo nk'iminsi itatu ndi kugenda ishamba ryose ibyo bisimba byose ntataniraga ubwoba kuko nari mfite umuntu umbwira ngo ndi kumwe nawe nzakurinda aho uzaje hose ubwo urwo rupfu narukize abandi barabajanaga baba bananiwe kubajyama bakabica kuko bagombaga kuba baramena amabanga agaho bari urumva kuri ako bari bandekuye nagombaga kuza nagera muri leta y'igihugu nkababwira ati hari inyeshyamba zari zanjanye muze mbere kaho zari zanjanye bagombaga kugenda icyo kigo cyose bakagisambura ariko imana icya mbere yagiye ibahisha ubwenge bwo gutekereza ibyo kandi nange irambwira ngo ntubivuge irambwira ngo nubivuge urapfa kuko ntahisazanye zo kujya mu buhungiro zari zakageze nshuti yanjye dufite abantu rero babavuga irishye icyo abonye cyose akaba ariko akivuga ariko kandi nkubwire niba uri umukozi w'imana ibyo ubona ntari kubivuga hari ibyo ubona ugaceceka kandi atari byiza ariko ukarimira kubera ko uri umukozi w'imana icyo ni kimwe ubwo ngeze mu rugo imana irambwira ngo nubivuga urapfa ahubwo ceceka njyewe n'imana wa yawe nzabana nawe kandi hari ibyo ndi gushaka kukwigisha nshaka kuzabwira amahanga ntunarinze amahanga tujye nta muntu wari uzi telefone noneho nabibwira nk'abapasiteri bavuga ati imana yambwiye ngo hari ibintu nzabwira amahanga bakavuga ati wowe wasaze urimo abazimu pfukama tugusengere bakasenya nari imigeri myinshi hari abashumba basenga bakubita abantu hari abandi basenga bakubita imigeri iyo migeri rero njye narayiriyengera igihe nduha numva ndayirambiwe ndavuga ni mana ndambiwe imigeri yo kuvuga ibyo wampaye navuga ibyo imana yampaye bakankubita ngo nasaze kuko imana yamaga ibintu bitabaho ikampa ibintu by'akataraboneka ikampa ibintu bitumvikana wowe uri muri Congo uri mu shamba ngo uzajya muri Amerika ngo uri muri etaje ngo bakubonye muri etaje kandi ubwaba uri kubwira etaje ntibazi na etaje icyo byitwa ngo ni ibiki urumva ibyo byose imana yacu iravuga kandi igasohoza noneho nyimara gukikisha mu murumva bubaye bwa kangahe bubaye bwa kabiri bubaye bwa gatatu barongera baraza ikindi kigo nacyo kirazira kiraza kiranjyana vuga ngo kiramujyana vuga ngo uyu mwana yaragowe iyo uriho inyenyeri y'imana buri muntu wese ashaka gukuriraho swaga satana abazimu bose arabatuma abagabo bose baragukenera ngo bagusambanye abagabo bose bakenera kugutera inda iyo urimo inyenyeri ubona akana abagabo bari kukerera ukabona bari kugatereta kagatwara inda ejo hejo bundi katwaye inda ako kantu ukagendere buhoro ukaganirize ugakire bugufi kuko icyo ntabwo ari agasambanye ahubwo hari icyo satana ari guhiga
kiri muri ko ashaka ko kizapfa burundu ntukakice rero nkuko satana bishaka habwo uzagashigikire ugafashe ukareme umutima ukareka ko ibyo byose byahinduka ukabwiza ubugwa neza imana izakagarura kabagakoze ku imana nahuye nibiyingiye byinshi ubonde se mumbaze abo bagabo bose banjanaga mu mwatu ndabakobwa babagamo vuga ngo bari mu kandi beza pe ako se kukibazaga bashaka Elizabeth icyo ni kibazo wagomba kwibaza nange nkibaza ariko nutakibonera igisubizo uzakibaza Imana bakimara kunjana none barongera baraza banjana bantuma umukobwa iri naryo ubu buhamya cyakubwira abakobwa mukungika niba uzi umukobwa ukungika ukabuza umubyeyi ufite umukobwa mwereza ubu buhamya ubwo haba haje umukobwa yigira inshuti kumbe ni shitani kazi ry'umukobwa rikorera inyeshamba rikaza rikabwira abakobwa ko bakora igiye kubahereza inyama nagiraga mera ugarya n'igisebe ngewe nagiraga mera ugarya n'umuntu araza arambwira ati mushamba ngenda umugore w'abasirikare aha rero ngiye gushikira inyama ngwino njye kuguhereza inyama urumva umwana babwiye inyama se aha ni nk'imbwa babwiye igufa ubwo ndavuga ati aho hangiyeyo ndarya izina niyendazana mu rugo kumba umukobwa akaza akora araza akajana abakobwa bakabaryama bamara kubajyama bakabica niko kaza akora iyo ugezeyo ukemera ibyo bagutegetse nimba bagutegetse kwica abantu ukaza urica nimba bagutegetse kuja uraja gutata ukaba umutasi w'ishamba ukaja uratatira ishamba ubukobwa bwinshi kambabwira igitumye mupfa ugasanga abantu bari mu murimo w'imana hakaza agakobwa kibomberetse kakihindura indaya kari gutata kari kubakina kandi n'abantu benshi bakunda gukorana igihugu aba baprezida inzego ziri uko ibyo iyo mirimo nge narayikoze aba bantu bakunze gukorana n'ibihugu ntabwo bakoresha abagabo bakunze gukoresha abagore abakobwa b'ibigoryi abakobwa b'indaya niba bakunda gukoresha bakumva batari kukumva amakuru meza bakagutega igikobwa cyiza cy'ikizungereza umugabo yakireba ati baba we akarohoka kavuga n'ibiri mu kibuno byose amakuru tukayikorera tukayajana semeni amen wamara kujyaho bakagukeba igihanga ugasanga mu gitondo umuntu bamujanye utazi ibyatumye bamujana kumbe yakungitse n'inkozi y'ibibi y'umukobwa azi ngo ni umukobwa nk'abandi kumbe bamuhaye amafaranga kugira ngo bakubone rero abagabo musambara muracyafite ibyago abagore mu gisambara namwe mufite ibyago nawe yuri umugore udakijijwe hari abantu bagushatse bagutega umusore w'igitangaza nge baneze abasore benshi nta nababara mbavuze bwakwira bugacya baneze abagabo benshi sinababara ariko Imana ikambwira ati uyu ni umutego wawe mwana wanjye ntupime gira make vuga make dore yuri n'Imana ikwereka icyo ugomba kuvuga n'icyo utagomba gukora niyo mpamvu mbabwiye nimukavuga ibyo Imana itabahaye ntimugakore ibyo Imana itabahaye kuko nukora ibyo Imana itaguhaye umuntu uje kukugambira kukwica ntabwo uzamumenya ariko niba wavuze ibyo Imana hazaza umurozi kubwire turi hano umurozi kubera ko wayivugiye neza ariko nutayivugira neza ikakuvaho satana azakujya nk'ugutya umukobwa baranjanye angejeje mu ishamba hagati atangira kumbwira satani yari kutubwira ngo aratuhereza amamodoka aduhe n'abagore beza aradusekera ariko iyo amaze kutugeza aho ashaka aratubwira ati ntarinjye waguhamagaye kiri kigabo kikure umukobwa wabonye amaze kungeza mu ishamba rya manyinya na maganya tugeze kuri defense iri nk'ariya arambwira ati rero icyo arahasi nkubwira iyo nkujanye arambwira ati rero njyewe akazi nkora ni ako kuzana abakobwa hano nkabashingira rero ubwo nkujanye hariya abagabo bose baragukenera kuryamana nawe ugomba kuryamana nabo nutaryamana nabo barakwica kubera ko kukwica kose ni ukugira ngo utajya kubamenera amabanga kandi nanjye ukanamenera amabanga rero turahageze ihangane nakubwira ngo ryamujyame none wakubwira ngo wicare uricare noneho mwibuka ko njyewe nari nifite ihahamuka ndi wamfashe ndi umwana nyaka 12 mfite ya musajya baherutse kunshimuta mfite ya
nsa jamuru mwana wanje wanza ni ibisaza mwabine bishaka kumfata ku gato fite ni amusa jabari bamaze kunsi muta ibyo byose byabaye mu mwaka wa 13 urumva ratangiye gura nibaza mfite imyaka 12 mu mwaka wa 13 aba bagabo bose mbabwira bashatse kumorera ibyo byose baje mu gwo mwaka wa 13 ugo mwaka gwa mbere badia gwa mbere umwaka mubi umwaka w'amateka ariko impamvu gwa mbere y'amateka ni ukugira ngo umupapuraha umumamaraha umugore uraha bimufashe semeni amena icyo gihe rero nkimara guhura n'ibyo bintu byose nshuti z'umusaraba uwo mukobwa amaze kumbwira utyo nahise numva umutima guvuye mu mutwe wigeze mu kibuno ndavuga noneho mana yanjye iyi mana ndayigenza ate numva rya ry'imana iyo uriho imana haleluya iyo uriho imana irakurinda we iyo uriho imana irakurinda numva izi ry'imana nambwiye ngo umva mwana wanjye mubwire ko ugiye kuri wese nurangiza nganire nawe nitamubwira ati rero numva ubwo bagufashe reka njye kwihagarika nihagarika bw'ubwoba nindangiza ngaruka tugene nta kibazo ariko hari ijwi nari numvishije hari ijwi ry'abakozi b'imana bagendana hari ijwi ry'abahanuzi b'imana bagendana hari ijwi ry'abahamagaye bagendana ariko iri jwi ntirigira abihamagaye iri jwi ntirigira abatazi imana haleluya nashaka nkubwire ngo iri jwi ntirigira abatazi imana ariko abayizi barayigira igihe cyose utafite iri jwi nta mana uri gukorera nta yuzi maze uyishake uze urumva ijwi ryayo uzaryumvira rifite rikubwira ati hagarara ugu munsi ntabwo urarya kuko ibyo ujya guhura nabyo ntibikwemerera kurya hari ijwi riza rikakubwira ati mwana wanjye ugu munsi ntuja mu kazi kuko ibyo urahura nabyo mu kazi ugu munsi ni amayobera haleluya ugu munsi ntabwo uraja mu kazi uramvugira uyu munsi yambwiye ngo ntuja mu kazi ugomba kumvugira ngerageje kugenda indi nzira nagaruka ngarukira mu nzira mbaye rero utaravuga ati mana yanjye nemeye ko ibyo wambwiye ari ukuri reka njye kwicara mbaye ngeze mu rugo maze kwicara gatoya mbona mesaje tugomba kuvuga ubutumwa uyu munsi ariko urumva nari nabyikase ariko kuko yari ari isaha y'imana nagombaga kuvuga kugira ngo wa mugore uraha umupapura wa mumuraha bigufase kandi bikwiye kugugwa bigugeze ku rundi maze kugera muri rya shamba ijwi ry'imana nambwiye ati mwana wanjye haguruka ugende va hano cyayi nzira nzakurinda nakurinze byinshi n'uyu munsi ndakurinda kandi nshyizeho iherezo ryo kongera gushimutwa ijana mu mashamba haleluya imana ibishyizeho iherezo hari ibyiza igashyiraho iherezo ibinshyiriyeho akadomo irambwira ngo kuko ubaye umunsi gwa nyuma na mbere uzagenda ubwira abakobwa bagira agakungu niba gakungike n'abantu batazi niba gakungike n'abantu imana itabaye nshuti yanjye uyu mukobwa waba umufite ari nshuti yawe uri muri mu rusengero hamwe ukagira ngo ni umukristo kandi ari umupagani wo mu rusengero aba bantu na ushobora kuba ufite umukobwa ababyeyi bari kukubwira ngo ntugendane nawe ariko weho akagusukisha utufaranga akagusukisha udukendi utubombo utubiswi akagusukisha twa sapurayizi ariko aragudu sapurayizi agushaka kwica ubugingo bwawe aragushaka kukurangiza burundu umuntu uri kukujyana mu busambanyi si urumva gushakira amahoro umuntu utashaka ko wubaka urugo urashaka urumva gushakira amahoro ariko ndashaka nkubire reka nizo nshuti zose ziri kukwereka ibyo iyi si bizashyira nayo kurikira inshuti kubwira ngo ngwino tujye gusenga kurikira inshuti ngo ngwino tujye gushaka imana kwishyura ikubwira ngo reka twihane gusambanya ni bibi kwiba ni bibi kwangana ni bibi kurogana ni bibi iyo nshuti nuyikurikira izakugeza ku musaraba ariko ibindi byose n'iyo nshuti nawe yigendera amakenga hari abasigaye bitwaza imana akakubwira ngo ngwino tujye gusenga mwagera mu nzira akagucurika hariya yakuteguriye abasore barakuniga yaguteguriye barakwica nshuti yanjye mugire amakenga mugire amaso amaso y'umwuka aramanutse ariko nimuba maso murayabona ariko utaraba maso biramucika mukobwa mba ndagiye ishyamba ryose urumva bazi muri kongo ni ishyamba bitwa kongo ryabagamo abamayimayi rikamamo aba efudere ngo rikamamo ngo nimara aba efupe icyo gihe cyari ku cyagiye cya wa mugabo wicaga abantu aca akara ku kara wa mugabo watorotse mu rwanda icyo gihe sinzi ukuntu bamwita ariko ngo baramufashe imana ishimwe ko bamufashe wa mugabo yari yaramaze utuntu twita udukobwa yari yaramaze utuntu twitwa n'icyo gihe cyanjye banshimutaga icyo gihe nicyo gihe cyari gihanzwe cyo gushimutwa ukagira ari umukobwa bakagukeba amabere ukagira ari umukobwa bakagukeba inzara ayiwe inshuti z'umusaraba nahuye n'ibintu noneho njyewe kubera nari ndakana ni mfite amenyo sinzi ukuntu gakozwe bakangira ngo uyu ni umunyarwanda watorotse ngo uyu ni umunyarwanda wacitse
bagatangira kumereza amazina niyo mpamvu babwira ati abantu bakora jenoside muje muririnda hari abantu bakorerwa jenoside batazi nibyo bari kuzira nkanjye navukiye muri Congo mama ni umunyarwanda data ni umugande banjanaga mu Rwanda ndahazi sinzi n'inzira iganayo ariko ngo uyu ni umunyarwanda bakanshimuta bakanjana wazi ngo ni umunyarwanda ariko kubw'Imana yasakaga kugira ngo aka kanya mbe ndi kuvugira muri mwe ariko nanone nk'abakunda cyane kuko nabonaga hari ikimana ishaka kuko ntayigeze njana mu bamayimayi yanjanye mwabo bantu kugira ngo nzabone icyo mbabwira muri iki gihe Inshuti z'umusaraba nahahuriye n'ibibazo icyo gihe naragiye ishyamba hari ku cyumweru iryo shyamba nta muntu warijagamo ku cyumweru birirwaga barasana bagwana bicana ku manywa n'ijoro ariko nkanya mu masasi nkanyura ku bisimba nkanyura ku byiswe n'amasasi nkanyura ku bantu bapfuye uwo n'umwana myaka 12 ntiyari yeneza na 13 nanyuze mu mirambo itazwi nyura mu bisimba byiswe n'imigozi ariko inshuti y'umusaraba Imana irambwiye ngo nzagendana nawe nzabana nawe Icyo gihe niho nageze mu rugo maze kugera mu rugo Imana yambwiye ati rero mwana wanjye ngushyiriyeho iherezo bwira ababyeyi bawe ko mugomba guhunga ibi bintu mbabwira ababyeyi banjye ntabwo babizi kuko Imana yarambwiraga ngo nimbivuga barankubitira gupfa ikangaga ibi byose nubivuga ababyeyi bawe barakwica nkahura n'ibyo byose nkaceceka bambaza ngo matimisi nkabwira ngo nagiye guca inkwi ngezeyo mpfirayo none nazutse nkaba ariko mbabesha mwaza Imana mbakambaza ati wa mwana we ko twakubuze wagiye he nkabwira ati mama wanjye nagwaye umutwe none nasinziye ndicura niho nje mu rugo mbura ubwenge bari bazi ko hari ikintu kinyiba kikanjana mu shamba bari bazi ko hari igishitani bya bishitani byo mu muryango ari byo biba byanjanye ariko ibi bintu iyo bumvise ndi gutanga ubuhamya baravuga ati wowe warasaze ibyo bintu wabonye tutazi tutigeze tubona uri muzima nabo mu rugo ari na papa wambyaye ari na mama wambyaye ntabyo bazi ko sinigeze mbiba bwira kimana ambya nubivuga urapfa nubivuga barakwica nubivuga ubuzima bwe burahagarara bico nange nkabikibanga muba abantu mubikibanga Imana nikubwira ngo cicicice nikubwira ngo vuga uvuga ako nuvuga ibyo Imana yagucicicishije ejo bazakumanika niyo mpamvu usanga abantu benshi bapfa isaza bo zitaragera hari umuntu upfa yiyahuye rero kandi nubundi Imana yashaka kunyigisha kuba umuhanuzi ubaye umuhanuzi utazi kubikibanga wapfa vuba ubaye umuhanuzi utazi kubikibanga se urumva ijuru wazarita ubwo rero uko nabitse ari amabanga ubu nsigaye bika amabanga y'abagabo bire basambana nkabika amabanga y'abapasiteri birirwa bica abantu yirirwa yewe mana yanjye ugasanga umupasiteri aze kukwihananga abantu mu rusengero ngo umupasiteri ninjye wamuhaye ubutwago runaka ninjye wamuhaye ibyo byose utabibitse waje he wapfa baguhamba uhagaze ariko kuko twamenye Imana yagiye itugira imva zo kubikamo ibyo byose inshuti z'umusaraba ubwo maze kuva mw'iryo ryo ribaye iherezo ryo kuja gushimutwa nanga si kuba mu shamba Imana yo mu ijuru yagahora ku ngoma yagahora na mata n'ibindi byose ibirambwiye tibwira ababyeyi bawe ko ugiye guhunga mpita mbwira ati mama wanjye mbabarira duhunge tuve hano kuko hari ibyo ndi kubona bitari byiza icyo gihe haba habaye akazuruvayi gatoya tuba turagiye muri Uganda ubwo niho nari maze kugera imyaka 13 nta nari nakagugezemo yego niho nari maze kugera imyaka 13 kuko ubundi mwaka ngera umwaka wanjye mu kwezi kwa karindwi noneho twagiye muri Uganda mu kwa 12 urumva ubwo nari maze kugira imyaka 13 n'amezi nk'atatu ndagenda tubaye duhungiye muri Uganda tuhageze ubuzima burasharira ubuzima burakakara ariko kubera ndi umwana wari waramenye narabaye igiharamagara nari narabaye igiharamagara urumva umuntu uri kurara agenda iryo shamba ryose agahura n'inzoka nahuraga n'inzoka ingana n'umuntu nkayitema nkayikubitisha igiti kandi n'ubu uwanye inzoka yanshyitse gabarama hano ibisimba nahuraga n'inyamaswa yashaka kungwanya nkayikubita nkayica nkigendera urumva narabaye igiharamagara gitere wawo kandi n'ubu pe nta kintu ninya mbona ibihahamura abarenge ntibimpamura ko narahamutswe ndarangiza ubu nabaye natewe anesthesi Imana yamaze kuntera anesthesi y'ubwami bw'ijoro hari ikintu kitantera ubwoba ni umuntu urimo icyaha ni umurimo wa dayimoni uwo muntu ntabwo antitiza ushaka kuba ufite amaranga 500 ntabwo untera ubwoba kuko ndabizi satani nta mbaraga afite semeni abena ubwo niho twaze kujya muri Uganda maze kugera muri Uganda unongera nisubira ku ishuri mwaze tete babangubitse mu ishuri ninzamo amezi nk'atatu nari nangiye gutangira kumenya ubwenge nari maze kugera mu myaka 13 14
ambao ni kubise mu mwaka kwa 14 nari maze gukura nange kumenya ubwenge nongera ntangira gukungika agakungu karica abaga bakobwa mwe agakungu kararoga agakungu gatera ibyaha rero mwababyeyi mwe muri hano hari ababyeyi bagira agakungu mubyeyi mwiza reka mwibiri banga niba ukunze umuntu nukamwiyegereze cyane nukamuganirize cyane ngo mwirirwa muganira murare muganira ibyo bintu bitera urupfu bigatena n'urwangaro kandi bigatera no gusenya ingo semene amen namba mba ni kubise mu gakungu k'abakobwa uyu uri umukobwa ugatangira kugenda na yuri umwana w'umukobwa atangira kugenda n'abakobwa bakurusha ubwenge igihe cyose baguta mu muriro bakakwigisha ibintu bitashyitse ntangira gukungika n'abagore ntangira gukungika n'abagore b'inyangazi b'inyatsi niko navuga ubwo batangiye kunshakira abagabo ti wowe urakana keza uzi gukora narinzi gushakisha ubuzima umwana wakuriye mu bakire ariko urumva ubuzima nari narakuriyemo n'ubwari bw'abana bw'abakire narinzi kunywana narinzi guca bugufi ubwo ngiye kugwana n'umugore ngo ni mama muri batisimu ubwo mama kantuma ngo nje kurara kuri mama ibi bya mama muri batisimu nabyo mwababyeyi bumije muragirana amakenga umwana wawe naje gufata umuntu ngo ni muri batisimu uje uramanza ubisengere uvuga ati mana yanjye umwana yabatizwa afite nyina mu batisimu kandi yanabatizwa mufite ibyo birashoboka kandi ababyeyi ari satani tugira hari igihe umwana ahitamo umubyeyi ari mwuka wera wamumuhaye wowe umubyeyi ukamuhitiramo ushaka hari igihe umuhitiyemo ari uzamurya umuntu na narahisemo nka mbere mama wa batisimu niwe wari urimo abazimu benshi uwo mama ababyeyi bamitiyemo ariko mujye mareka n'abana bihitiremo basi bimunanira ariko yarihitiyemo ariko hari igihe umuhitiramo ukamuhitiramo nabi mwababyeyi mwe be careful icyitonde ugahitiremo umwana kandi azi kuvuga azi no kureba no kumva nanone abapasteri mubatiza abana bato namwe mufite ibibazo njye nabatije inshuro ine kandi mbatizwa mu mazi menshi kubera iki abapasteri bakurikira inda zabo n'amaturo n'ibiki byose ibyo byose aba bose ni abazimu bangendagamo ariko ndashima Imana yabankuyemo nanjye ubu nkabasigaye mbakura mu bandi semeni amen ubwo rero mwe na mama batisimu abatangiye kunshakira abagabo abankubise ku mugabo ufite umugore n'umwana urumva nari nge nkira umwana umwana w'imyaka 12 bakiri umwana nta nubwo nari nzi kibi n'icyiza abari wa undi babwira ngo ikintu cyiza ati yego yego nanone iyo utazi uburyajya ntabwo umenya kuba indyajya iyo utazi ibintu byo kubesha ntabwo umenya kubesha ubwo mba nikubise ku mugabo abarambwiye ati mwana nzakujanye ku ishuri uje kwiga numara kwiga tuzashakana kumbe bari kugira ngo banyoshanyoshe banyijanire b'umugore nagezeyo baba bampinduye umugore nyimara kugeraho nibutse ukuntu ibyo naciyemo byose navuga reka mbundamo ubundi napfuye kera birirwa bambungana mu mashamba bamfata wenda nimba ni n'umugabo nta muntu uzongera kumfata nga njane mu rushamba ubwo urumva ngo ndikwirinda ibibazo naho ndigukurura ibindi urugo nagiye kugeramo rero nshuti z'umusaraba nakubitwaga amanywana nijoro nkarara nkakubitwa namba busa nkakubitwa nambaye navuye mu gasisiro mbamo nta muntu utazi ko nambara atazi umubiri wanjye iyo mvuze umubiri wanjye kwa kuntu umugabo ukubitamo ukagenda wambaye ubusa ufashe imbere n'intoki nta rugo ntararagamo ngera igiye kurara mu mazu binanira nkajya ndara akankubita nkagenda nkihisha mu rushamba nama kwihisha mu rushamba nahenga amaze kuryama nkagenda nkabunda amakurugi yaje gukingura agiye nkwanze gusoba akaba arambonye imbabazi z'imana zikamufata akaba nshize mu nzu nkarara mu nzu mwanjye ubwo nari ndambiwe kurara mu mazu abantu bavuga ngo akana ko kararaguzwa ngo mbese ubwo nari ngeze kuri rwa rwego nashaka ko umuntu amenya ubuzima ndimo ariko Imana iragenera handindira nari mfite umugabo tutajyamana twajyamanaga kuko namuguriye inzoga tukajyamana kuko yasinze yamara gusinda ubwenge bwatakara akabona akampindura umugore we murumva ko kaga ko umwana w'imyaka 15 atangiye ubwo imyaka 15 mba twaye inda mba ndabyaye nabyaye mfite imyaka 15 n'igike 18 mba mbyaye undi mwana 20 mba mfite abana batatu nagize abana batatu mfite iyo myaka murumva urwo rushako nagiye gushaka ariko ubwo buzima naciyemo ninjye wari ugura ipantaro y'abana nkaguriye umugabo nanjye nkaguri iyanjye ninjye wamenyaga inyama w'umugabo arajya n'isamaki y'umugabo arajya ninjye wamugaburiraga buri kimwe cyose najaga guhinga nko kugira ngo abandi amafaranga nkayamuhereza akampingira nkatereza abandi nawe nkamuriye umubyizi kugira ngo ampingire ibyo bintu ndi kubikora ndi umwana w'imyaka 16 17 ubwo buzima mbucemo papa mu rugo afite inka afite ihene
afite inkoko afite ibiryo ariko imana ikambwira ngo nuje nuje ho baragusuzugura nuje ho baragucishamo igisho ndi umuntu w'inyangamugayo nangaga kugira ngo bancishemo igisho bamenye ko naburaye umugabo akankubita nagera mu rugo bakambaza ngo ko batubwiye ngo bakukubise bakwishe nkabwa ibyo ntabwo bashinzwe njye naguye ku giti nari umuntu ukunda kwishyiraho amakosa cyane kuruta kuyashyira ku bandi ariko ibyo bintu byandindiye umutekano byatumye ntapfa vuba bituma ndama kugeza aya masaha rero mwa bagore mwe dufite abagore akubitwa umwe agahambira dufite abagore abarinza umusigo umwe akikorera ibirago dufite abagabo agira umugore akamufata nk'inyamaswa dufite abagabo bafite abagore agira umugore akamufata nk'inyeshyamba ariko ndashaka nkubwire uwo mugore ugufata nk'inyeshyamba umunsi Imana izamugukura amaboko ntabwo azagaruka icyo ni icyambe icya kabiri wa mugore we nta mugore udakubitwa usibye Imana yo ubwawe yaguteretse amata ku munwa rero nuvuga ngo uzaba mu rugo udakubitwa uzasenya ingo nyinshi kandi uzazizereramo ubuzima bwawe bwose urwo rugo narubayemo imyaka cumi nkubitwa amanywa nijoro kandi nshinshuro nkava guca inshuro bakayimena nava guhaha ibiryo bakabimena nagura imyambaro bakayitemagura nshuti yanjye abana ndabarera imana irambwira ati ariko nuguri ku niwihangana uzajya umukate ariko nutihangana ntabwo uzajya umukate ayi dore ubuzima ngo burankaranga mbagereye ku buhamya bw'indiba y'umutima rero nshuti z'umusaraba ubuzima burankaranga imana irambwira ngo ngiye kukujana muri amerika nudaca bugufi ntabwo uzajayo ariko nuca bugufi nzakugeza muri amerika abantu dusangana nkababwira ati rero imana urambwiye ngo igiye kunjana muri amerika n'ubu hari inshuti z'umusaraba ngo wowe urimo abadayimoni ninde wakubwiye ngo uzaza muri amerika ayo amerika bari kukubwira n'abakire banze kuyijamo abafite amafaranga nabo bagiye abize nabo bagiye wowe uzayijamo nkana hari abantu bari kukubwira kutazajya muri amerika ariko iyo amerika nayo ugaruka nkubwire kandi ntabwo ari mu ijuru ni ku isi nk'ahandi ndaza kubabwira n'ukuntu nahageze nawe nkakubitirwa inkoni kandi nkaharira inzara ndashaka kubaha ubuhamya bwose kuko imana imaze iminsi mereza kubibabwira nkayibwira ati nta mwanya mfite uyu munsi Imana ambwiye ngo siba akazi nshaka kuguha icyo kuvuga irambwira ngo nshaka kuvugira kuri zaburi nsha hari abantu nshaka kurokora ubugingo bwabo hari abantu nshaka gukiza imitima yabo hari abantu Imana ikeneye hano kuri zaburi nsha hari abingo zari zigeze ku manegeka hari abari bagiye gushaka nk'urwo nashatse reka gushaka kubw'agakungu we gushaka kubw'ababyeyi baba bishaka nashatse kubw'ababyeyi banjye babishaka Imana ikambwira ngo igihe cyo gushaka ntabwo cyagera Imana ikambwira ngo igihe cyo gushaka urugo ntacyo cyagira nzagukorera ubukwe Imana ikambwira ngo umugabo wese uzashaka mudakoze ubukwe ntabwo muzabana nabibwira ababyeyi ati wowe warasaze mu muryango wanyu nta muntu ukoramo ubukwe mu muryango wanyu nta muntu usezerana uzasezerana nkande hari ababyeyi bafite iyo myumvire akavuga ngo ko ntasezeranye ushaka gusezerana nande umwana yanamubwira ati mama nshaka gusezerana akavuga ati reka mu rugo rwacu ntidusezerana abose ni abadayimoni ndashaka mbagukuremo uyu munsi Imana ibagukuremo ushobora kudasezerana umwana wawe agasezerana ushobora kuba utarashatse umugabo mwiza Imana ikagaha umwana w'umugabo mwiza ariko ibyo bintu uri kumuraga ntabwo ari byiza kandi bizamurimbura nawe ubwawe bikurimbure kuko umwana wawe uri kumuraga ibintu bibi mubwira ati mwana wanjye nubwo nashatse nabi ariko Imana izaguha urugo rwiza mwana wanjye nabayeho mu buzima butiga ariko jya kwiga umenye ubwenge ibyo byose bizagenda bigufasha nk'umubyeyi wabyaye ubwo maze gushaka urugo umugabo ninjye umwambika ninjye umugaburira niko ari kunkubita amanywa na nijoro noneho ikindi kigeragezo cyakubiseho natwe arinda akambwira ngo tukuremo Imana ikambwira ngo urayikuramo urapfa abo bana niwo mugisha wawe ariko ari nzi ukuntu abana bazambera umugisha ibyo byose Imana yabimbwiraga ariko ntabizi hari abantu Imana ibwira ibintu ariko batabizi Imana ikambwira ngo nukuramo inda uzapfa ariko nubyara abo bana bazakubera umugisha ndababwira n'ukuntu abana banjye baje kumbera umugisha ntwaye inda yambera umugabo tikuramo mba ndanze ya kabiri tikuramo mba ndanze maze kubyarira ya gatatu ndamubwira rero ntabwo ngiye kuza ndatwarinda umbwira ngo nkuremo ahubwo reka tujye gufungisha urubyaro Imana irambwira ngo nufungisha urubyaro ndaguhana ndavuga ati Imana nushaka umane kuko nange ndambiwe gutwarinda umugabo akanzanira imiti ngo nkuremo inda rero nshaka kurufunga nimba ushaka ko tubona tuzabane nimba tutabona ntituzabane mwumve gashya Imana yankore ubu rero ni ubuhamya bukubitse ku bagore bajya kuri family planning Imana rero irambwiye rero ndashaka kubahereza byose kugira ngo ejo utazikuza utazavuga ngo ntabyo wumvishije nta nibyo wamenye utarumviye voice ibyo biramureba n'Imana ye ariko nawe afite iby'Imana izamukorera
ubwo bagenda umugabo ndavuga tubwo maze kubyara abana babiri uwa mbere akambwira ngo nkuremo uwa kabiri ngo nkuremo reka njye kurufunga sinziye kuzapfa nangara uko umugabo akambwira ntabwo tuzabana njyewe ubundi nagusohoze ndi kugira ngo turyane iravu nta nagusohoze ndi kugira ngo umbere umugore nifite undi mugore nzashaka mwiza uko n'uwa mbere nabo bari baratanye ubwo nanjye ari kugira ngo dutane yisoreze undi arambwira ati njyewe mu gisekuru cyacu nta muntu usoza umugore umwe ni bane batanu batandatu none wowe uri uwa kabiri urumva nzasoza abagore cumi na babiri mwaba abagore cumi na babiri niwemera ko mbakugerekaho tuzabana ariko nutabemera nuko rero mvira aha kandi nanjye ntabwo nazana undi mugore tukiri kumwe usibye mu gisekuru cyacu cyangwa kuzagira abagore icye cumi na babiri nk'uko sogokuru yabimbwiraga nanjye niko nshaka kuzabigira urumva ari kugendera ku murage rwa sekuru ashaka kuzabagira kandi ntabwo azagira umugore afite undi nuko yasoza umwe akagenda akazana undi akagenda undi akazana undi murumva icyo nacyo cyari ikibazo bwari amakara nikoreye ibyo byose nibyo byatumaga nkubitwa amanywa na nijoro nibyo byatumaga ndara inzara nibyo byatumaga nabayeho umugore ugenda akagura umwenda nkishoneraho nabaye umugore wiba nkagenda nkiba agatoki mu nzu y'umuntu mu rutoki rw'umuntu nkagateka nabaye umugore uza guca inshuro nkararayo nkirigwa yari kugira ngo mbone icyo ngaburira abana ariko kuko imana yari ikunshisha mu ishuri yamaga kubyihanganira kandi ikamereza gukomera nshuti yunge nkavuga umwuka wera nkaganga hanura kandi nkavugira imana mu icyo gihe rero ibyo byose ndi gushaka kubibabwira ngo iki reka nshuti yanjye nkubwire iyo mana yakoze ibyo